Banje kugusuza wafashe umwanzuro wo gukora subscribe kuri channel yacu yitwa Karenzo TV. Nge nitwa Niyo Joseph. Nkuko bisanzwe kuri channel yacu tugenda tubazanira amwe makuru agiye atandukanye. Kuri uyu munsi reka nkutembereze muri iki gihugu cy'u Rwanda maze nkugeze mu karere ka Karongi ahagana ku mupaka uhana imbibi na Nyamasheke. Turasanga ikorosi ryakoze amateka hano mu gihugu cy'u Rwanda baryita dawuri mu ijuru. Iyo wumvise iryo zina dawuri mu ijuru ku bakristo bahita babyumva neza cyane, kuko ni rimwe mu isengesho basengaga mu gihe babaga bari mu rusengero bashima Imana cyangwa se bashaka kwereka Imana ko hari ibyo yabakoreye mu gihe runaka, bigatuma bakoresha iryo sengesho dawuri mu ijuru. Iryo ni rimwe mu masengesho yakundaga gukoreshwa cyane mu rusengero kenshi gashoboka, aho basengaga basa nkaho babisize muri rusange kugira ngo n'utarizi abashe kurimenya. Mu rusengero bose bakavugira rimwe basenga iryo sengesho. Reka tujye hanze gatoya tube tuvuye mu rusengero twerekize mu karere ka Karongi, aho turasanga ikorosi ryakoze amateka akomeye cyane, aho imodoka zageragamo zishaka kuba ryarikata bikanga. Hepfo hasaga nk'ahari umukingo ku buryo iyo imodoka yakataga nabi yisangaga munsi y'umuhanda umukingo. Iyo rero nk'imodoka yageraga aho hantu umukristu yabashaga gusenga iryo sengesho kugira ngo arebe koko ko yasengera na shoferi akaba yabasha gukata amapine neza akahambuka amahoro. Ntabwo byari byoroshye kuko icyo gihe umuhanda ntabwo wabagamo kaburimbo. Nk'ibisanzwe tuzi ku Rwanda rw'imisozi igihumbi, ushobora kuba waragenze mu modoka cyangwa utaragenze mu modoka, ariko ntekereza ko nta hantu ugeze ubona ikorosi rifite uburebure bungana gutya. Ari niyo mpamvu iri korosi baryitiye dawuri mu ijuru, bitewe n'uko nta rindi korosi nka ryo riteye gutya ryabonetse muri iki gihugu cy'u Rwanda. Niba utekereza ko hari ahantu wigeze uribona, ubinyandikiye muri comments umbwira ati ngiri nararibonye, maze turebe niba kuko turarisanisha riri ngiri tukabona kuko bihura naryo. Iri kose ryakoze amateka agiye atandukanye kuva kera, ryagiye rihirika imodoka zigiye zitandukanye bitewe n'uko ryari rihanitse mu buryo bukabije, kuko iyi modoka yageragezaga kuhaca ikabikora nabi yisangaga munsi y'umuhanda. Ntabwo byari byoroshye kuko icyo gihe umuhanda ntabwo wabagamo kaburimbo. Reka tuve icyo gihe maze tuze turebe kugeza ubu ngubu noneho rwamaze kugeramo kaburimbo. Ubwo hamaze kugeramo kaburimbo dawuri mu ijuru ibintu byabaye amahoro. Nubwo andi mu makorosi bigiye byegeranye nagenda akomeza kugenda azana ibibazo, nawe reba nk'ubu ngubu ubwo imodoka zari zivuye i Rusizi zerekeza i Kigali zageze ahangaha zisanga umuhanda wifunze, ndetse zimwe umuhanda wifunze zibireba zari zihageze. Zahamaze iminsi itari mike bitewe n'uko imodoka zo kuhakora ngo zikurebe itaka ryari ryakomotse zari zitarahagera. Gusa wowe uri kumva iki kiganiro ibi ntibigukange ngo wumve ko umuhanda utakiri nyabagendwa. Ubu ngubu mu gihe habaye ikibazo haba hari imodoka zishobora guhita zikemura icyo kibazo, ari nayo mpamvu twafashe umwanzuro wo kujya gusurira ikorosi rya dawuri mu ijuru ngo utari urizi ubashe kwisobanukirwa neza, kuko muri iki kiganiro twarivuye imuzi n'umuzingo turisobanura neza. Yes, ikorosi nakubwiraga rero ni iri ngiri, nawe reba ukuntu rimeze urahita ubona ko kuko iryo korosi ari rirerire cyane. Nawe ngira ngo uraribona, reba ukuntu ringana.
ziriya ni modoka zikora umuhanda mu gihe umuhanda ufite ikibazo. Reba nawe ukuntu uwo muhanda n'iyo korosi imeze. Sawa, urakoze kubana natwe kuri YouTube channel yacu Akarenzo TV. Ntibagirwe gukora subscribe kugira ngo mugeze wadukora izindi nkuru nk'izi ngizi nziza zitazaya zigenda zigucika. Njye nitwa Niyo Joseph, hano turi ku Karenzo TV. Ciao, ciao.